Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Reka tumwakire, ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Dudu. Mwiriwe, Imana ishimwe, nongeye kugira hano amahoro. Naje kuri moto kubera kugenda kuri moto cyane maze kugira experience, sinyishyura. Nk'ubu ngewe mu rugo ni Kacyiru, nkorera Kinyinya, ariko iyo ngiye gutega moto ntabwo njya nishyura. Ndaza nkabwira umumotari ni moto twagiye Kinyinya, twagera nko kuri library nkamubwira nti wibuke ko ari 400, kirika ibi bifite ngo ngahita mvaho nkafatira ni moto tujye Kinyinya. Tukagenda, twagera kuri TV One, ntiwibuke ko ari 500, ngo urike ibi bifite ngo ngahita mfata indi mpaka nkagera ku kazi. Hari umuyayi rero mbanza nabimukoze nka kabiri, ubu mureba ndi hano nakubiswe. Nuko atankomerekeje nyine, yankubise muri discipline, namuteze mbanza yari asanzwe anzi, nabimukoze nka kenshi. Ndamubwira nti tujye mu mujyi, ngo twagiye, tugeze ku Kinamba ndamubwira nti wibuke ko ari 400, ngo ntaribi, nikangamo nta n'ijana nari mfite. Ndavuga ni kamugore cyane arakare, ndumva yashonje. Imotani ndaguha desa ntabwo byavamo, ngahaha ngo byarakomeye, ngo izo se nazanga. Tugeze hano nkubise inshyi ebyiri, ngo ntuzongere wacyana we. Ndabaza ni ca so mu rugo ni mu Mutara, turakijijwe. Hari ukuntu mera asenga we akanarengera, ajya abeshyira Satani ibintu atakoze kandi njye mbizi. Ejo bundi petit frère yatwitse irido mbireba, ni akana gato ko mu rugo, mama aje ngo ayayayaya, ngo Satani, ngo narasenze, ngo ntwikire irido, ngo ibi nari mbizi. Ndamubwira ni mwana mama wibeshyera Satani, ni umuhungu wawe ubikoze. Ngo ubwo ari muri uyu mwana, ngo Satani ngo ari muri uyu mwana. Ndamubwira ni ubwo se uri mama wa Satani? Gusa nyine mera aranshyigikira, nicyo kintu nkunda. Hari n'igihe aza muri show, hari igihe yaje nkora nyashi gusa, dutashye arambwira ngo mwana wanjye, ngo akantu ka nyashi ukagabanye, ngo ibaze ko wanambeshyeye ko nzifite nazo mfite. Gusa nyine mu rugo turi famille yishimye. Nk'ejo bundi viye yarambwiye ngo ariko mwana wa, ngo ibi bintu mwirirwa ku mbuga, ngo njye nta kuntu wamfunguriza Instagram. Ndamubwira nti urashaka iki kuri Instagram? Ngo ya ndabikeneye, ngo hari amakuru namenya, ngo njya numva ngo iyo uriho ngo hari ibintu, ngo hari amakuru mba nazi. Sinyimufunguriye. Ikibabaje nasanze buri gikobwa cyose gifite nyashi yagiye akirayikinga. Ndavuga ni seviye kugenda urayikinga abakobwa gusa, ngo akose ngo urimana rayiki ni urugo ni isambu, wajya ureka tukihera abana rayiki. Ndamwihorera. None ibintu byateye muri comment, usanga abantu bari kuvuga ngo ducuruza imiti y'akanyabugabo, ngo ibiki. Hari n'abakobwa bajya bazamo bakandika ngo nkeneye ngo umusore uri sérieux, ngo wamara isaha n'ibiki. Nabuze ngo se uyu musore, abo bakobwa baba bari sérieux koko? Njya kumusitoka, ngezeyo nsanga ni umusikama, afite umuforo w'umwe, aforowinga abantu nk'10,000. Ndebye uwo muforo nsanga ni papa. Ndabwira ni no gufungura Instagram kugira ngo ukore ibi bintu, ngo ako se ngo urimana foro ni ibiryo ni isambu. Gusa ngewe njya nshima Imana, hari abakobwa bajya bagira ibibazo. Ibaze ko umukobwa buri kwezi aba abizi ko azababara, buri kwezi abizi ko azababara. Nararebye mbona Imana iradukunda. Ibaze iyo usa ngo dusiramurwa buri kwezi, wenda nka Franco asiramurwa mu matariki ya mbere. Abababajwe umuntu ukorera leta, uzi gusiramurwa wahembwe. Murakoze. Murakaza neza muri Samsung 250, ku gicumbi cy'amatelefone ya Samsung, iPhone ndetse n'ibikoresho bya elegitoronike byose. Muri Samsung 250, iyo uguze telefone ya Samsung wishyura make, andi ukayishyura mu byiciro. Hanyuma wagura iPhone ukishyuraho 40%, asigaye ukazayishyura uko uzagenda uyabona. Samsung 250 ni sure deal. Abakinga hongera inka n'ubwatsi, abakinga hongera inka mu zindi. Abakinga hongera inka n'ubwatsi, abakinga hongera.